Kevin, muri mo muri tegura imikino ibiri ya Djibouti yose igomba kubera hano mu Rwanda ni gushaka ikibuga cyane navuga ko abanyarwanda banyotewe baheruka 2022 mumeze mute icyizere kirahari ya tumeze neza tumeze neza aba muri camp ya mu myitozo tumeze neza nako ko ikizere gihari nta kibazo hanyuma uyu urebye ni squad itandukanye na senior team abakinnyi bashya barimo barumva filosofi y'umutoza yanavuga ko abahari benshi ntabwo ari bashya kuko basanzwe bahamagarwa nubwo akenshi tutajyana iyo twasohoye ibyo dufite match ariko benshi barahari kandi filosofi y'umutoza barayizi kandi barayumva kuko abahari bagirira icyizere bazatanga umusaruro hanyuma abenshi barimo barafata Djibouti nk'ikipe cyangwa se nk'ikipe y'igihugu yoroshye iciriritse u Rwanda rushobora kuzanyuraho rutambuka n'abakinnyi niko mubibona ya na kipe nimwe igihugu iba yoroshye kuko amakipe yose y'ibihugu abakomeye bitirwa n'abateguye neza kuko natanga nk'urugero Sierra Leone yatsinze Ivory Coast kandi Ivory Coast ari ikipe ari igihugu gikomeye tuba kubwanjye ko match zose zikomeye ahubwo bateguye neza n'abatsinze so bajya baza ari benshi badushyigikire abishyira kuko dushake ibyo byishimo kandi tubizeza ko tuzabi